llunga Longin, umusore w'imyaka 52 aka Tukowote, yatangaje igihe azakorera ubukwe. Tukowote ni umusitari mu gihugu cyacu, akina filime nyarwanda izo mu muzimo nk'abamenya, My Heart, urugo rwanjye na The Hero. Izo filime zose ndabizi mnazikunda, n'ubu muracyamukunda kuko akomeje gukina filime. Yatangaje igihe azakorera ubukwe. Izo filime zose mbabwiye n'izindi navuze, akina ari umubyeyi ufite igitsure kidasanzwe. Ari umubyeyi ufite igitsure wihagararaho, ufata imyanzuro ye atavugirwamo. Tukowote rero ameze nka padiri wigisha umubano abashakanye ingo zigakomera atarigeze ashaka. Ariko uyu munsi yatangaje igihe agiye gukorera ubukwe. So nimba ukunda inkuru zigezweho ziri kuvugwa mu itangazamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, wowe uri ahantu hanyaho. Wowe icyo usabwa, kora subscribe, ukande kuri yonzegera, hanyuma izo nkuru zijye zikugeraho ku gihe. Tukowote yavuze yuko mu ntangiriro z'uriya mwaka tuzatangira aribwo azakora ubukwe. Ariko uno mwaka urasoza tumenye gahunda y'ubukwe bwa Tukowote. So Tukowote rero yashyizweho igitsure n'abavandimwe be bamushishikariza gushaka, biranga, ababwira yuko afite gahunda ze, ari ukuntu yasetinze gahunda ziwe ariko azashaka. Ndetse bamukubita ibitovu ngo agire icyo yibwira, ntiyagira icyo yibwira. Ariko uno munsi atangaje igihe azakorera ubukwe. Ndetse byageze naho mushiki we amutumira mu rugo ari kumwe n'undi mukobwa. Tukowote ahageze abonye ko bamuteze umukobwa, asezera akiri kare acaho. Mushiki we akajya amubaza, ariko musaza wanjye uri muzima cyangwa? Undi ati njye ndi muzima, ndabizi neza kandi nzabikwereka ko ndi muzima. So icyo nakubwira ni iki, Tukowote nuko mu mwaka wa 2021 yari agiye gukora ubukwe, birangira butabaye. Yavuze yuko impamvu butabaye, Tukowote yashatse kujya gukomereza business ziwe mu birwa bya Seychelles, ari naho yari afite fiance, ariko biza kurangira bitabaye. Ni ukuvuga ngo Tukowote yagira muri ibyo birwa bya Seychelles agakomeza business yiwe, ni nabwo yari gushakana na fiance wiwe. So niyagiyeyo, yagumye i Kigali na fiance wiwe aguma Seychelles, niyo mpamvu ubukwe butabaye. So umusitari wacu rero akina ari umuntu w'umugabo ufite igitsure, ufite amategeko kandi meza, aho binakora ni byiza. So nizera yuko nakora ubukwe n'ubundi we azagira igitsure nk'umugabo, kugira ngo urugo ubundi umugabo nugira igitsure akagira amahame. So mukomeze rero mushyigikire Tukowote, ndabizi neza mutakomeza kubreminga ngo ubundi ninde wabwiye igihe cyo gushaka, ninde wabwiye ko gushaka ari ku myaka 23 n'itanu kuzamura. Umuntu ashaka igihe ashakiye, kuko niwe ufite gahunda y'urugo rwe yuko azarutwara uko arwifuza. So nimukabreminga umuntu no ku myaka 100 umuntu yashaka, no problem. Reka nshimire mwebwe mwabanye nanjye, mujye muri comment mwandike nimba mushyigikiye Tukowote, mutanga igitekerezo. So mwibutse rero gukora subscribe, nyamuneka ngiye gushyiraho indi video mu kanya.